Imico myiza tugira hano ku isi ntidutegurira ahazaza. Ari aho mu isi cyangwa se mu ijuru, tuzahaheshwa nuko twifashe. Burya mu isi tunyuramo rimwe gusa, nta mahirwe ya kabiri abamo. Imico myiza tugira hano ku isi ntidutegurira ahazaza. Ari aho mu isi cyangwa se mu ijuru, tuzahaheshwa nuko twifashe. Burya mu isi tunyuramo rimwe gusa, nta mahirwe ya kabiri abamo. Ku isi nta kidafite iherezo, kandi kigiye ntikigaruka. Nuvuye mu busore arinda ahumeka ubwa nyuma atabugarutsemo. Ku isi nta kidafite iherezo, kandi kigiye ntikigaruka. Nuvuye mu busore arinda ahumeka ubwa nyuma atabugarutsemo. Nibura inkumi jya wirinde ikintu cyose cyatuma urira y'ubukumi, kuko ayo marira adahozwa iminsi yose yo kubaho kuwayarize. Akanya gato gusa k'uburangare gakamya icyizere cy'ubuzima. Nibura inkumi jya wirinde ikintu cyose cyatuma urira y'ubukumi, kuko ayo marira adahozwa iminsi yose yo kubaho kuwayarize. Akanya gato gusa k'uburangare gakamya icyizere cy'ubuzima. Ku isi nta kidafite iherezo, kandi kigiye ntikigaruka. Nuvuye mu busore arinda ahumeka ubwa nyuma atabugarutsemo. Ku isi nta kidafite iherezo, kandi kigiye ntikigaruka. Nuvuye mu busore arinda ahumeka ubwa nyuma atabugarutsemo. Buri musore wese niyumviye inama ituruka mu byanditswe byera, jya wirinde icyatuma ababyeyi bawe bikorera amaboko ku bwawe. Kora ibyatuma bagira ihumure n'icyizere cy'ejo hazaza hawe. Buri musore wese niyumviye inama ituruka mu byanditswe byera, jya wirinde icyatuma ababyeyi bawe bikorera amaboko ku bwawe. Kora ibyatuma bagira ihumure n'icyizere cy'ejo hazaza hawe. Mana turagusaba imbaraga, twebwe ubwacu ntacyo dushoboye. Imyaka turimo ifatanije n'isi byazaduhindura ibyo manzi. Mana turagusaba imbaraga, twebwe ubwacu ntacyo dushoboye. Imyaka turimo ifatanije n'isi byazaduhindura ibyo manzi. Tugusabye ubufasha twizeye ko mu izina rya Yesu tuzatsinda. Tugusabye ubufasha twizeye ko mu izina rya Yesu tuzatsinda.